yaje mu bye abe ntibamwemera yaje mu bye ariko abe ntibamwemera ariko dore ijambo nakunze cyane nguwo nguwo ngo abamwemeye ariko bo abamwemeye bwo Imana ntifata ku ngufu amahoro y'Imana nabe muri mwe ndabashuhuje cyane mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amahoro y'Imana nabe muri mwebwe Imana nishimwe kandi Imana nihabwa icyubahiro kubwo uyu munsi yongeye kuduha winyongezo ni umunsi wo gutunganya ibidatunganyije ni umunsi wo kwisubiraho no kwigarura ni umunsi wo gucira Imana bugufi ni umunsi wo gutekereza ku rugendo twamaze imyaka n'imyaniko dutangiye rw'uyu murimo ni umunsi wo kwibaza ku mbaraga z'Imana ni umunsi wo kwibaza ku nzira ijya mu ijuru ni umunsi wo gutekereza ku Mana ni umunsi wo kuzura ibyo wapfushije ni umunsi wo gushyira mu buryo ibitaragiye mu buryo ni umunsi wo kongera gutekereza ku Mana ngo icyatumye Imana idusigaza nta kindi ngo ni ukugira ngo dutunganye ibidatunganyije buri wese mu ruhande rwe rero buri wese arimenya burya nta muntu umenya undi buri wese arimenya ariko nakugira inama mu ruhande rwawe ngo uyu munsi ube umunsi wo gutunganya ibidatunganyije ube umunsi wo kwisubiraho burya nicyo cyatumye Imana ikurinda Imana rero turayishimye cyane kubwo uyu munsi nkomeje kubakomeza no kubahumuriza kubwo ibi bihe turimo by'iki cyorezo cya COVID-19 nimuhumure Imana ntago yapfuye nta nubwo izapfa ntago yashaje nta nubwo isaza Imana turacyari kumwe Imana iradukunda kandi nukuri nubwo turi mu bihe bikomeye nzi neza ko tutari biri kumwe twenyine turi kumwe n'Imana yacu hanyuma ndabasuhuza cyane ndabasuhuza bo mu Rwanda ndabasuhuza bo mu mahanga ndasuhuza bo mu ntara zitandukanye ndabasuhuje bari mu bihugu bitandukanye inshuti zanjye mwese ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti abashinzwe umutekano ntago njya mbibagirwa kuko muri mu kazi gakomeye Imana y'amahoro ibabera imbaraga ibabera ubushobozi kandi bakomeze kubatera inkunga kandi ni ukuri twese dukomere ntidugatake nk'abatagira Imana dukomeze rero gusenga nababwiye ko uburyo bwo kwirinda iki cyorezo ni uburyo bwo gusenga gusenga tukabivanga no kwirinda Nubwiye ko gusenga tutirinda nta mumaro no kwirinda tudasenga nta mumaro tubikore byose dusenga Imana tuyitabaze kuko ntago ari ubwa mbere yabihanga mu ibyorezo nk'ibi byananiranye ku isi ariko gusenga Imana tubigerekeho no gukiranuka gukiranuka turabigerekamo no gushyiramo metero gushyiramo metero tubigerekeho no kwambara agapfukamunwa neza kwambara agapfukamunwa nako turabigerekaho no gutaha kare nyeneze yasaha samo y'igusanga mu rugo twubaha Imana twubahe n'amategeko ntacyo bidutwara Imana rero nishimwe cyane Imana ikomeje kubatekera no kubatekerera ijambo ryayo ijambo ry'Imana ni byo kurya bitunga ubugingo ntabwo ijambo ry'Imana rizahagarara kuvugwa umunsi ijambo ry'Imana rizahagarara kuvuga umunsi abakozi b'Imana bazahabwa konji ni umunsi impanda ya izaba yavuze abakozi hari umuririmbyi uvuga ngo ngwigihe kisarura gishize abakozi bose bazataha kandi umwami wabazabakira ababwira ati mwakoze neza yego nibwo ijambo ritazavugwa ngo igihe kisarura nikishira kigeze abakozi bazataha ngo umwami wabo urya buri wese agira umwami we buri wese agira umwami we kandi buryo buri wese agira umwami we ariko ngo umwami wacu azatwakira umwami Yesu ngo hanyuma dushimira dukora umuntu njavuge ngo mwakoze neza ubwo rero ni wo munsi iri jambo ritazongera kuvugwa kubera iki
ijambo ry'Imana ni intunga bugingo ni intunga mubiri tunze ubugingo kandi nkuko uyu mubiri usonze tugakenera ibyo kurya tukagira icyaka tugakenera ibyo kunywa ni nako ijambo ubugingo busonze ijambo bugasonza impuguro bugasonza inyigisho niyo mpamvu mubona twaje nejo tukagaruka nejo tuzaza mbese umwami naza kudusarura tugiye guhemberwa ibyo twakoze nibwo rizahagarara gukomeza rero kurivuga turi mu nshingano zacu mu gihe cyose umwami ataraza ngo igihe kisarura mu gihe kitarashira ngo umwami wacu azatubwira ati nimuze mbagororere mu gihe ntarasarurwa mama Charlene ngo sarurwe haleluya ngo sarurwe mu bisarurwa bizahunika mu kigega ngo basarure mu ijuru ngende nge guhemberwa ibyo nakoze ngomba rero kuba nkivuga ijambo ry'Imana rwose kandi Imana ishimwe kuko yadushakiye ijambo ryayo hanyuma uyu munsi turaganira ijambo rifite intego ivuga ngo muri mwe haruhagaze muri mwe ariko mutazi ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana mu gice cyaho cya mbere murongo wa 26 niryo jambo turi bugumve uyu munsi ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere murongo wa 26 dusome mu izina rya Yesu Yohana arabasubiza ati ngenda batirisha amazi ariko muri mwe hahagaze wa mutaramenye niri jambo reka ndisubiremo Yohana arabasubiza ati ngenda batirisha amazi ariko muri mwe hahagaze uwo mutaramenya niri jambo ryonyine tugiye kuvuga hamwe n'Imana Imana ishimwe Yohana arabasubiza ati muri mwe hari uhahagaze ariko mutaramenya aya magambo yaturutse Yohana ni muntu ki uyu mugabo witwa Yohana afite amateka burya buri wese agira ye ibitabo biramutse byanditswe natwe hari amateka yacu yakandikwa kandi burya amateka yandikwa niyo mateka amateka atakandikwa ntacyamaze uyu mugabo witwa Yohana wavuze aya magambo n'umugabo wahamije Kristo amuhamya kandi baribonaniye ubundi uvuga Imana uvuga Imana wabonye nibwo uzayivuga neza Yohana yari afite amakuru ya Yesu kuko n'igihe ngo mama we yari atwite mama wa Yohana na mama wa Yesu ngo igihe bari batwite ngo barahoberanye impinja zimenyana zikiri mu nda bari baziranye ariko Yohana avuka mbere ya Yesu kugira ngo aze agende bwira abantu ko hari uwasize inyuma burya ni nayo misiyo ya Yohana avuka mbere ya Yesu hanyuma araza akajya bigisha avuga akatangira kuvuga Yesu aravuga ngo uwo nguwo mbere y'uko isiremwa yarariho ngo ni jambo ngo kandi ibintu byose byaremwe nta na kimwe cyaremwe adahari ngo mu byaremwe byose ngo niwe wabiremye nyumvire mbese yaramwamamaje ashaka yuko Yesu naza batazamugereranya n'umuhanuzi batazamugereranya n'abatambyi batazamugereranya n'abami ashaka kumuvuga aravuga uwo muntu uwo isi tarabaho we yarariho ni jambo kandi ibintu byose byaremwe ahari kandi niwe wabiremye arangije avuga amagambo akomeye aravuga ngo yaje mube ngo yaje mubye ngo ariko abe ntibamwemera avuga irindi jambo nkunda ngo ariko abamwemeye ngo yabahaye ubutware ngo ndetse abaho ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana yaje mubye abe ntibamwemera yaje mubye ariko abe ntibamwemera a
ariko dore ijambo nakunze cyane nguwo nguwo ngo abamwemeye ariko bo abamwemeye burya Imana ntifata ku ngufu izajya ibabwira mwumve nimutumva nta kibazo nta humura ngo ifata ku ngufu abamwemeye ndashaka kubwira abamwemeye ndabwira n'abataramwemera ngo abo nibo bonyine ngo bafite ubutware ngo yabahaye n'ubushobozi abaha n'uburenganzira ngo bwo kwitwa abana b'Imana kwitwa umwana w'Imana ntabwo ari umuntu ubyiyita hari uburenganzira uba warahawe n'Imana kugira ngo yitirirwe amina hari uburenganzira duhabwa nayo butwemerera kuba abana bayo hari uburenganzira twahawe kugira ngo tubone n'uburenganzira ku Mana kugira ngo tuvuge ngo ni data kugira ngo nawe twibaruzeho Imana ishimwe aravuga ngo abo bafite ubushobozi kandi bahawe uburenganzira bwo kwitwa abana b'Imana mureke mbabwire iyo umuntu afite papa we yobora nk'akarere papa we umva arabigendera kavuga ko ndi umwana wo kwa runaka kuburyo utapfa kumumenyera uko byumva waba ubyarwa na fande runaka ukabigendera umwana wo kwa fande waba uvuka kumunyamafaranga runaka uriya mwana no kwa runaka ukabigendera ariko ubigendera uvuka ku muntu upfa uvuka ku muntu ufungwa uvuka ku muntu usaza uvuka ku muntu unanirwa uvuka ku muntu ugira ubushobozi aje akabubura ariko umvira ijambo uko ryavuze ngo abo bafite ububasha bahawe n'ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana mureke mbabwire umuntu akubwira ngo ndi umwana w'Imana kandi koko byiyumva mushobora kubitesha agaciro kabitera ishoti ariko mureke mbabwire ndashaka kubwira abantu ngo kwitwa umwana w'Imana apana bya bintu by'ibipindi ngo abantu bose ngo ni abana b'Imana oya umuntu Imana yihereye ubushobozi ngo abo ngabo bafite ubushobozi bahawe n'uburenganzira reka mbabwire birasinywe ko ari abana b'iki b'Imana Imana yabibarujeho reka mbabwire yabibarujeho naho batabona ibibanzi naha mu ijuru bahafite ibibanza naho batabona ababyeyi Imana yarigwatirije ni papa na mama wabo reka naho batagire epfo ntibagire ruguru Imana yabibarujeho niyo bagenda nk'abibarujweho n'Imana niyo babayeho babaho nk'abibaruje ku Mana niyo mpamvu ushaka kukubwira ngo hari ahandi hantu baruye ntuzongere kubaho mu buzima bwo kwiheba ntuzongere kubaho mu buzima bw'amarira ntuzongere kubaho mu buzima bw'agahinda ntuzongere kubaho mu buzima bwo kwigunga nje kukubwira ngo Imana yakwibarujeho turi abana b'Imana nutanyurwa nuko uri umwana w'Imana uzagenda upfe bagushyingure sinjye uzabukwishe nta n'irindi zina nta n'undi wakwitirirwa naho yaba ari umunyacyubahiro ngo uzanyurwe nabyo kuba umwana w'Imana Imana nihabwa icyubahiro akomeza rero kumuvuga aravuga ngo kandi uwo nguwo yaje ari umucyo ngo yaje ari umucyo ariko aza ari umucyo umurika mu mwijima reka mbabwire naho twari amabuye kuba umucyo umurika mu mwijima biba ari hatari ngo niwe waje ari umucyo yaje ari umucyo yaje ari umucyo yaje ari umucyo ariko umurika mu mwijima Yohana arongera aravuga ngo kandi ngo uwo ni umwe nigeze ngo najyaga mbabwira ngo nababwiye uzaza hanyuma yanjye ngo ntabasha no gufungura udushumi umva Yohana ntako atari yageze ngo amuvuge avuga uko ateye avuga ubugari bwe avuge n'uburebure bwe Yohana aramuvuga hanyuma ahangaha ku murongo wa 19 mu gice cya mbere mu gice cya mbere umurongo wa 19 dusome ngo ibi nibyo Yohana yahameje ubwo Abayuda bamutumagaho abatambye n'abarewe hanyuma rero abatambye n'abarewe baturuka i Yerusalemu ngo batumwe n'Abayuda uko babona ngo Yohana yigisha Yohana yigishaga batiza Yohana yarigishaga akabatiza hanyuma ngo Abayuda
batuma kuri yo batuma kubatambye ngo nabarewe ngo nimugende mubaze Yohana mumubaze abatiza nkande mbese nibwo ko cyuri yawe yaturutse mureka mbabwire barabatuma bafata urugendo bagiye Yerusalemu bagiye Yerusalemu ngo bagiye ngo kubaza Yohana ngo uri muntu ki ako abantu mugira ibibazo abantu mugira ibibazo wagiye mugira ikibazo kizakugirira umumaro ugashaka no kugira igisubizo cyakugirira umumaro ngo batuma batambye n'abarewe ugira ngo se harabandi batuma ntago batuma bo mu kabari ntago batuma bakugeraho vuba nibo batuma abayuda batuma batambye n'abarewe mufata inzira mugende ariko nyumvirema baremera batangana tike bafata urugendo ngo bagiye kubaza Yohana ngo urindi umve ibibazo hanyuma ngo baraza babaza Yohana bati niko baramubaza ngo urindi uri Kristo Yohana ati ntago ndiwe ureri yase Yohana ati sindiwe uri wa muhanuzi Yohana ati sindiwe hanyuma se urinde urinde ngo tujye gusubiza abadutumye Yohana umva amagambo yavuze sifa kwa Mungu yaravuze ngo nge ndijwi ryorangururira mu butayu ndijwi ryorangururira mu butayu hanyuma ntasharenga hangaha ndakwifurije ngo ugire icyo usubiza abadayimoni ntukabeho utagira igisubizo kandi ujye uvuga impamvu z'ibyiringiro byawe umva ijambo Yesu yavuze yaravuze ngo abantu batazampamiriza umuntu utazampamiriza imbere y'umwana w'umuntu nanjye ntago nzamuhamiriza imbere ya data mureke mbabwire yavuganaga n'abatambyi yavuganaga n'abarewe mba abatambyi bakerura bazi n'abarewe ngo n'abantu bakugereragayo ariko ngo Yohana agiye gusubiza Yohana ntiyahonga mu maso Yohana ntiyagira ipfunwe kuko Yohana yarijwe koko ryurangururira mu butayu aravuga ngo sindi Eliya sindi wa muhanuzi nta nubwo ndi Mesi ntago ndi Kristo ariko ndijwi ryurangururira mu butayu avuga aya magambo Yohana arabasubiza ati nge ndabatirisha amazi ati ndijwi ryurangururira mu butayo 23 ngo ni mugorore inzira y'Uwiteka nkuko umuhanuzi ya Yesaya yabivuze abari batumwe bari abafarisayo nuko baramubaza bati none ubatiriza iki ko tari Kristo ntubereya ntube na wa muhanuzi abafarisayo ibibazo by'abafarisayo rero mureke mbabwire ntushobora gusubiza ibibazo by'abafarisayo kandi ntukabateho n'igihe ngo bari batumwe bari abafarisayo abafarisayo baramubwira bati ubatiriza iki utareriya ubatiriza iki utari Mesiya ubatiriza iki utari na wa muhanuzi ubatiza nkande icyokora abantu bagira nibibacira ishati abantu muzikorera imizigo yanyu mwikorere n'imizigo y'abantu bose muzabivamo urabatiriza iki kandi utareriye ese kuba Yohana yarabatizaga hari icyo byari bibatwaye hari ubwo yababatizaga muri bitsingi hari ubwo yabinikaga mu rwagwa hari ubwo yababatirishaga hari ikosa yarakoze ko yababatirishaga mu mazi akababwira ngo nibihane bagorora inzira y'Uwiteka ko atababatije muri mitsingi akaba atarababatije muri primusi bari bamushakagaho iki ariko baramuhagama bati niko ubatiza nkande nari nzi ko ari nge bahagamye njye nyine kumbi na Yohana baramuhagamye ubwiriza nkande mama Charlene
nanjye ndi ijwi ndavuga ngo ni ntaba Yohana nzaba na Yohanita nanjye ndi ijwi ryurangururira mu butayu nge ndababwira ngo ni mwihane mugorore inzira z'Uwiteka Yohana aravuga ngo ndi ijwi ryurangururira mu butayu ndababwira ngo ni mwihane mugorore inzira z'Uwiteka nuko yabashobije hanyuma ariko ababwira andi magambo ari nayo ntego ashaka ko tuganiraho arababwira ngo Yohana arabasubiza ati nge ndabatirisha amazi ariko muri mwe hahagaze uwo mutaramenya niryo jambo ashaka ko tuganira ndababatirisha amazi ariko muri mwe hahagaze uwo mutaramenya mureke mbabwire hano hari abandi bagabo bamenye Yesu baramuhishurirwa ndashaka kubabwira ngo muri mwe muri twe hari umuntu hahagaze tutaramenya irababaje kandi Yohana aravuga ati nge nta amazi nkoresha ariko we ni umuriro ndifuza kubabwira ngo ni mumumenye ndifuza kubabwira ngo tumumenye uhagaze muri twe hari uhagaze muri mwe ariko ntimuramumenye namagambo Yohana yavuze yarababaye cyane yaravuze ati muri mwe hahagaze uwo mutaramenye aravuga ati se mwagize ngo nguwe abatirisha amazi aravuga ngo we abatirisha umwuka akabatirisha no muriro haleluya abatirisha umwuka akabatirisha no muriro bamwe mu bagabo bamumenye hari umugabo hari abagabo bigeze bamumenya uwitwaga Andrea na Simoni ngo bari abigishwa ba Yohana mu bantu bahise bamumenye haleluya ngo Andrea na Simoni bari abigishwa ba Yohana ngo bari kumwe na Yohana ngo Yohana yongera kwitegereza Yesu icyama ngo ujye uhora umwitegereza ntukitegereza ibibazo byawe ntukitegereza abantu ngo batindeho ntukitegereza ibyago ntukitegereza ibigeragezo wikitegereza ubwo burwayi wikitegereza kutarabyara wikitegereza amagambo shitana kubwira wikitegereza ibitagira umumaro wikitegereza ibikwica Yohana ngo arongera aramwitegereza ngo amwitegereje aravuga ngo uri Mesiya uri Kristo ngo bumvise avuza aya magambo ngo barangije ngo nabo ngo bahita bamuhindukirira baramureba hanyuma ngo bahita bamubwira ngo rabi uyu munsi ucumbitse hehe bambwira ngo ucumbitse he Yesu ati nimunkurikire murahabona ngo baragiye batindana nawe reka mbabwire umuntu wese iburyo umuntu wese icyo atindanye nacyo asa nacyo Nutinda mu magambo zasa n'amagambo nutinda mu matiku zasa n'amatiku nutinda mu busambanyo zasa n'ubusambanyi nutinda mu bugambanyo zasa n'ubugambanyi nutindana n'abazimu zasa nabo nutindana n'umwuka zasa n'umwuka nutindana n'ijambo uzasa n'ijambo nutindana na Yesu zasa na Yesu ngo barangije baratindana barararana buracya Icyama ngo Yesu muzibanire paka akabukeye hari gihe buzacya kandi umunsi wo gucya nshaka kukubwira ntago ari umunsi w'umwijima w'inzara ngo haze umucyo w'ibiryo ntago ari wankubwiye ntago ari umwijima wo kutambara ngo hazaze umucyo wo guhinduranya umunsi buzacya ni umunsi tuzaba twavuye muri iyi si y'umwijima twigiriye mu mucyo wo mwijuru kuko hariya ngo ntibujya bwira ahubwo hahora hakeye undi mugabo witwaga Simoni ngo Simoni nani witwaga Filipo ngo Filipo Yesu aramwitegereza hanyuma ngo aramuhamagara aramubwira ngo ngwino hanyuma ngo aramwegera aramwitegereza reka nkubwire icyamugahura na Kirisito kandi akakureba ntagukureho ijisho uyu mwami yakurebye aranakurengera yakurebye akakwitegereza amenya icyo ukena akamenya n'icyo ubura hanyuma akakiguha nkwifurije gutumbirwa n'uyu mwami
abo wifuza ko bakureba, abo wifuza ko bakwitaho, bakwitaho ariko bikarangira, bakwitaho bakananirwa, bakwitaho bagapfa, bakwitaho bagahura n'ibyago, bakwitaho bakagira imbogamizi, ariko nkwifurije kurebwa n'uyu mwami. Hanyuma ngo Filipo niwe wajyanye inkuru abwira Natanayeli, aravuga ngo ni ukuri niboneye umwami. Umwe wavuzwe na Mose akandikwa mu gitabo cya Mose, akavugwa n'abahanuzi, amaso yanjye yamurebye. Natanayeli ati niko se, i Yerusalemu hari ikiza cyahaba, hari icyahaturuka? Ati basi ngwino tugende ujye kumureba. Ngo bageze imbere ya Yesu, ngo Yesu ngo yitegereza Natanayeli, ngo aramwitegereza aramubwira ati mbonye umwisiraheli utagira uburiganya. Mureke mbabwire, kutaba umuriganya kwawe bizwi n'Imana. Wenda bazakuvugiriza amashyi, bakuvugiriza impundu, bavuge kuzi kubwiriza, bavuge kuzi kuvuga neza, bavuge kuri umuhanuzi, bavuge kuri apotere, ibyo birakureba. Icyo nzi ni uko aho uri wugamye ijisho ry'Imana rirareba, kandi Imana izi abantu kurusha abandi, kuko izi aho turara n'aho twirirwa. Hanyuma ngo Yesu aramubwira ngo mbonye umwisiraheli utagira uburiganya. Mureke mbabwire, Imana irinda abantu bayo kugira uburiganya. Ujye ubaho mu buzima butarimo uburiganya. Hanyuma ngo Natanayeli aramubwira ngo wabibwiwe n'iki? Aravuga ngo Filipo atarakurarika ngo aguhamagare ngo uze undebe, igihe wari uri muri cya giti, uri munsi y'igiti cy'umutini, ngo burya nakurebaga. Hanyuma Natanayeli ati mwami, arangeze guca bugufi ati uri umwami koko, uri umwami, uri umwami. Ati ni wowe Mesiya, nawe ndakumenye. Hanyuma Kirisitu arangije aramubwira ngo mbese wizeye ngo kubera ibyo nkubwiye? Aramwambwira ngo wizeye kubera ibyo mvuze? Mureke mbabwire, ntitukizere umwami ngo kubera ibyo yakoze, ntitukizere Imana ngo kubera ko yatugaburiye, yaduhaye akazi, batuvuze neza ngo niho abaye umwami. Reka mbabwire, Imana ni Imana, muzuba Imana ni Imana, mu mvura. Reka mbabwire, izuba niricana rikaducanaho, burya izaba ari Imana. Imvura nigwa, imihanda ikarengerwa, n'imyaka ikarengerwa, burya bayita Imana. Mbere yuko koroniza yari Imana, no muri ibi bihe bya korona iracyari Imana, na nyuma yayo nirangira korona izaba ari Imana. Ntabwo Imana ijya yiyuburura uko yari iri kera na n'isaha niko ikiri. Ni Imana uhaze, ni Imana ushonje, haleluya. Ni Imana ubyaye, ni Imana wapfushije, ni Imana uvutse, ni Imana urwaye, ni Imana ukora, ni Imana uri umushomeri, ni Imana uri hejuru, ni Imana uri hasi, ni Imana bagukomera amashyi, ni Imana bakuvugiriza, ni Imana idahinduka, ni Imana, ni Imana, ni Imana. Ntimukabe bakabyina batetse ariko ngo uzajya uyisekera ari uko biri gutogota. Oya, ni Imana, oya, ni Imana rwose. Kandi Imana ni Imana pe, ni Imana. Ni Imana dukunzwe, ni Imana twanzwe, ni Imana duhaze, ni Imana dushonje, ni Imana duhinduranya, ni Imana tutambara, ni Imana twapfushije, ni Imana, ni Imana ubukwe bwabaye, ni Imana bwapfuye, ni Imana wagumiwe, ni Imana bakurambagije, ni Imana umva, ni Imana, ni Imana. Nta kosa igira Imana, burya nta kosa igira, nitwe tuyagira. Uzi impamvu nta kosa igira? Nuko mu kibazo Imana ikuramo igisubizo, no mu gisubizo yahakura ikibazo. Ibintu byose rero birayubahisha, hanyuma ngaho nihabwe icyubahiro. Ufatanye natwe tuyihe icyubahiro mu buzima bwose turimo, tuyihe icyubahiro muri korona, na mbere ya korona twarakiyihaye, na nyuma yayo tuzayihe icyubahiro, kuko Imana ntako sigira. Imana nishimwe cyane. Imana nihabwe icyubahiro. Hanyuma ndashaka tugaruke kuri iyi ntego y'ijambo. Intego y'ijambo niryo nshaka gusorezaho. Intego y'iri jambo, amagambo Yohana yavuze, mu magambo Yesu yavuze, yaravuze ngo ni ukuri ndababwiza ukuri ko umuntu utaravuka ubwa kabiri ngo adashobora kubona ubwami. Bifurije kuvuka ubwa kabiri ntararenga hano. Ariko ngo Yohana aravuga ngo muri mwe hari uhahagaze,
hari uri muri mwe uhahagaze mutaramenya uri muri twe ninde yavugaga uri muri bo bataramenya ni Kristo ni Kristo Yohana yari yaramuhishuriwe mureke mbabwire Yohana yari yaramumenye ni nayo mpamvu yababwiraga ngo muri mwe hari uhahagaze mutaramenya yari yaramumenye mureke mbabwire kumumenya nibwo buzima hari umuririmbyi waririmbye aririmba indirimbo nziza aravuga ngo fisama ora dashira kumumenya nibwo buzima fita amahora dashira Yohana abwira Abisiraheli Yohana abwira abarewe Yohana abwira abatambyi arababwira ngo muri mwe hari ubuhahagaze mutaramenya ngo uwo niwe waje mu bye ngo ariko abe ntibamwemera mureke mbabwire birababaje kuba turimo ariko ntitubimenye birababaje uzi kugira ngo bane na Yesu ntumumenye ko muri kumwe uzi kugira ngo wirirwe uvuga Yesu wo mu magambo ntumumenye ko muri kumwe uzi kugira ngo mumutunge muri bibiliya mumutunge muri bibiliya mumutunge mu magambo mumutunge munamushushanye ibipapuro mubimanike mu masaro yanyu mumwandike ku mamodoka yanyu mbese mva ariko mubane nawe mutamuzi ariko ngo muri mwe hahagaze wa mutaramenya uwo yavugaga ni Kristo kandi yavuze neza avuga ko ari umucyo aravuga ngo niwe waremwe n'isi umva icyababaje nuko yaje ntibamumenye kandi kutamumenya kwabo banze kumumenya ngo kuberaho yavukiye nicyo mbakundira ngo yavukiye mu babaje bari bazi ko azavuka azavuka azavukira mu ahantu hakomeye mu bantu bazwi bakomeye b'abanyacyubahiro batungurwa nuko yavukiye mu babaje nyine ye bamusuzugurira icyo barongera bamusuzugurira ko rero yavukiye mu mugore kandi ngo umugore ntiyabarwaga bari bazi ko wenda azaza nk'ikivajuru akaza afite aba bodyguard ariko araza avukira mu muvure bari bazi ko azazana aba bodyguard arangeze ngo avukira mu mugore utarabarwaga yego ngo niyo mpamvu batamumenye ariko burya Yesu guca bugufi kwe hari icyo byari bivuze ntabwo ushobora gushyirwa hejuru utaciye bugufi ayewe abantu ngo bamushaka kuzamuka mutamanutse mushaka kubyibuha mutananutse mushaka gukundwa mutaranzwe mushaka guhaga mutarashonje mujye muca bugufi nawe yabanje hasi ugira ngo papa we yamukoze mu ntoki se atavuye kuzimu bari bamukuyemo ikamba ry'ubwami bamwambika iry'amaho itonde ngo bamukuyemo ikanzu yari yambaye nziza y'umwe rigera ku birenge bamwambika akabindi itonde ngo bamukoze mu bwanwa ariko uzi umuntu w'umugabo bakora mu bwanwa agubwire buryo umugabo wamusuzuguye umukora mu bwanwa wabushaka gupfa ariko Yesu bamukora mu bwanwa rero bafite byinshi bamusuzuguriye ariko ntiyabuze kuba umwami w'abami ngo igihe isi yahindaga umushyitsi baravuze ngo burya twishe Imana ikintu mbakundira nuko bicuza byarangiye sinababwiye se ngo mujye muvuga mubike na ejo bicuza byarangiye bamaze kumwica batari bumuzuri ngo umusirikare amutere icumu n'umujinya ngo mu rubavu disi ngo kandi umusirikare yari impumyi ngo hanyuma amaraso rira tubuse yari mujomba gaze ko ari umwamari jomba mujya mu yajomba ngo hanyuma amujombye icumu ngo amaraso atarukira kuri rya jisho ngo hitare baravuga ati burya yari umwami ko yavuze ko yari umwami se ko bari bamuhorahoje bari kumuzura hari ibintu byatumye Yesu bamusuzugura kuko hari ibyo bari bamutegerejeho bari bazi ko azavuka cibiti n'amabuye batungurwa n'ukuntu yagiye kuvukira mu gisogororo mu kiraro cy'inka Yohana rero akajya babazwa n'ukuntu amubona bo ntibamubone
nubu hari igemba numva nabibatera mu rushinge ari kumwuka wera twahawe ajya aherekeza amagambo y'ubugingo aherekeza amagambo yo kubihanisha no gutuma mumenya Imana umwuka wera ajya yaherekeza Yohana aravuga ngo muri mwe nyamara hari umuntu uhahangaze mutaramenye mureke mbabwire shuti z'umusaraba ndifuza ko mumenya Yesu mumukure mu magambo mumukure mu nzandiko mumukure mu mpapuro mumukure muri bya papuro mumaneka muri sarongo shushanyijeho muhamukure mumushyire mu mirimo yanyu ya buri munsi nugira urugamba ujye umenya ko Yesu ahari iyaba abantu mwari muzi ko Yesu ari muri mwe mwagabanye imanza ariko kuko mutazi kwaba muri mwe niyo mpamvu muhora mu manza Iyaba mwari muzi ko Yesu ari muri mwe mwamenya ko akiza uburwayi ntago mwajya mu bapfumu Iyaba mwari muzi ko aba muri mwe mwamenya ko ashobora byose mwatuza mukamwubaha hakazarangiza intambara zanyu Iyaba mwari muzi ko muri mwe hari uhahagaze ntago mwakiheba ngo mwisabire gupfa Iyaba mwari muzi ko muri mwe hari uhahagaze ntago wakabayeho nk'abanyamahanga ikintu kimbabaza nuko muri mwe hari uhahagaze ariko ntago mu munsi yaba mwari muzi ko Yesu ahari ntago mwakamuhemukiye yaba waruzi ko Yesu ahari akureba ntiwakakoze ibyaha wihishe kuko urabizi kwabera hose icyarimwe niwe wavumbuye Natanayeli aramuga ngo igihe wari utaraza Filipo ataraguhamagara uri munsi ya kiriya giti cy'umutini narindimo kukureba aravuga ati buryo uri Mesiya yaba mwari muzi ko muri mwahari ntimwagira amacakubiri yaba mwari muzi ko abarimo ntimwagira ubutsiko bw'ubugambanyi yaba mwari muzi ko abarimo mwamwubaha mukamucira bugufi yaba mwari muzi ko abarimo buryo barimo no muri bwa bunama bwanyu bw'ubugambanyi abayicayeyo arahari kandi arakuzi naho abantu batakuzi ariko arakuzi azubu bubi bwawe azubu ubugome bwawe azi kumwubaha kwawe azi no kumutinya kwawe azi no kumucira bugufi kwawe azi n'imbuto umwerera azi n'ukuntu umwemera arakuzi hari uhagaze muri twe Icyamutu uri muri twe tukamumenya Yohana aravuga ngo muri mwe hari uhahagaze ariko ntimuramumenya Iyaba abantu mwiheba mwari muzi ko turimo kwiheba kwashira abiganyira mwe iyaba mwari muzi ko turimo kwiganyira kwarangira abari mu makuba mwe iyaba mwari muzi ko ari kumwe natwe ntago mwagacogoye Iyo umenya ko ahahagaze ntiwari kumuvaho iyo umenya ko ahahagaze ntiwari kumureka iyo umenya ko ari muri wowe wari kumutesha agaciro iyo umenya ko ahari wari kumugambanira ngo muri mwe hari uhahagaze ariko mutaramenya Imana ishimwe hanyuma ndifuza ko mumumenya nta kintu kibabaje nko gusenga nko kumusenga ariko ntumumenye nta kintu kibabaje nko kumuvugisha akarimi gusa ariko ntumumenye ariko abamwizeye kandi bamwemeye bafite ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana abo ngo ntago bigeze babyarwa n'ubushake bw'umugore cyangwa umugabo ntago babyawe n'umubiri abo babyawe n'umwuka ngo kuko ikibyarwa n'umwuka n'umwuka ngo ariko ikibyarwa n'umubiri cyose n'umubiri haleluya numvaga mbifurije cyane kumumenya kumumenya nibwo buzima aba bagabo bagiye bamumenya hari abagiye bamusobanukirwa baramumenya ibazo uyu mugabo yacaga kubarobye bari kuroba kugira ngo batunge imiryango yabo agahita ababwira ati nimunkurikire kuko rero bari baramumenye nta wazuyazaga natwe duhamagara ntago twigeze ntabyo twarasa Yesu aduhamagara ntitwamweretse abana aduhamagara ntitwamweretse abagabo aduhamagara ntitwamweretse abagore yaravuze ngo nimunkurikire tumukurikirana ntacyo dutegatiye nta bintu ducigatiye ariko ngo aduha ubutware ngo aduha ubushobozi bwo kuba abana be abamwemeye
kandi ngo bamwemeye nta teka bazacirwaho ngo n'urupfu rwa kabiri ntacyo ruzabatwara. Mbibutse ko hari impfu izi ebyiri, umuntu uzapfa kabiri uzaba upfuye nabi. Uzi gupfa urupfu rw'umubiri ukazapfa n'urw'ubugingo. Ngo abamwemeye, reka nkubwira kandi kantu keza k'abamwemeye, abamumenye bakamwemera, ntabwo urupfu rwa kabiri ruzagira icyo rubatwara. Reka nkubwire n'akandi kantu, ngo abamwemeye nta teka bazacirwaho. Reka nkubwire n'akandi, abamwemeye ntabwo bazajya mu rubanza, uzabaze nta rubanza bazajyamo abamwemeye. Haleluya. Kandi rega ko kumwemera bidasaba inote koko, ko kumwemera ntaho ujya gusinya. Mwamwemeye, mwamwemeye. Ese ko mwemera abantu ra, mwemera abantu mukabemera, mukabafana, mukabajya inyuma, mva mukabaha n'ibikombe, mukabakubitira, koko mwamwemeye nta teka tuzacirwaho. Abamwemeye ngo bafite ubushobozi, abamwemeye urupfu rwa kabiri ntacyo ruzabatwara. Mana ishimwe, ndifuza ko tumwemera. Petero yaramuvuze imbere, igihe yari ari mu nama yari yateraniye i Yerusalemu. Yaravuze ngo ni we buye rizima ryanzwe n'abubatsi, ngo ariko ku Mana ryaratoranyijwe ngo rikomeze ifuruka. Abamwemeye, mureke mbabwire, nta muntu wigeze umwemera wigeze akorwa n'isoni. Kandi nkubwire, abamwihakanye nabo ngo azabihakanira imbere ya Se. Ese mutegereje ngo azabihakane muri ubu buzima? Hoya, hoya. Kandi umva nkubwire, burya kugura iyi modoka, yaguhaye imodoka uti Yesu yayinguriye, kuri we ntacyo aba aguhaye imodoka. Nabadasenga barazigura. Iyo agukoreye ubukwe ni ibisanzwe, n'indaya zirabukora. Ariko reka nkubwire, abamwemeye batazajya mu rubanza, batazakorwaho n'urupfu rwa kabiri, abo ngabo ngo nibo bana b'Ima. Niyo mpamvu wikomeza kuvuga ngo arakugaburira, ntabwo ibirayi bihagije. Iyi si izazingwa nk'umwambaro n'abayirimo tuzinganywe nayo. Ariko abamwemeye urupfu rwa kabiri ntacyo ruzabatwara. Abamwemeye nta rubanza ruzababaho. Abamwemeye yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Nashakaga no kukubwira wowe utagira aho wibaruje, hari umuntu wigeze ampamagara arambabaza, numva afite agahinda. Yarambwiye ngo ntazi papa we, ntazi na mama we, ngo niyagiye gufata indangamuntu bibi bibazo. Sibyo ko bari bamurangiye inzira zanyuramo, ariko uzi kuvuka ntumenye papa, ntumenye mama, nuhumure rata. Abamwemeye yabibarujeho, abamwemeye. Ubundi waranamwemeye nta n'ibindi bintu bikomeye. Yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Nshake kubabwira ngo nubwo mutagiraho mubaruye bamwe, nagira ngo mbabwire ngo hari ahandi hantu mubaruye. Hari umugabo wabishingiye, kandi yakwishingiye Yesu akakwibaruzaho, aguha n'umunani. Umwirirwa murira ngo ba papa wanyu barabariye, ngo imitungo barayiriye barayimara, ngo papa we yapfuye ngo atakubwiye amasambu. Ibyo bintu nimubyihorere, nimba uzi kuri umwana w'Imana yarakwibarujeho, azaguha amasambu, azaguha imitungo. Kandi n'ahantu utabibona, hari ibibanza dufite hariya, hari ibibanza, hari ikibanza kitanyagirwa, hari ibibanza twakatiwe mu ijuru, kandi hari ibibanza birimo amazu yuzuye, arahari. Tugiye gusenga, mureke dusenge, mureke mbabwire ikintu ushaka ko dusengera aka kanya. Ikintu cya mbere ndakwifuriza kumumenya, umumenye, umukure mu magambo, umushyire mu bikorwa, umukure muri bya bipapuro mwanditseho ngo ni Yesu, mukabishyira muri saro, umushyire no mu buzima bwawe busanzwe.
umushyire mu buzima bwawe, umushyire mu bana bawe bayobore, umushyire mu kazi kawe, umushyire mu rugendo rwawe, umushyire mu bihurimo, umushyiremo, akubere umuyobozi, akubere umuterankunga, aguhe support. Haleluya. Umweme usengere kumwemera, usengere kumumenya, kuko kumumenya nibwo buzima, kuko ngo abamumenye bafite ubushobozi ngo yarabubahaye. Bujye nozajya wumva nta bushobozi ufite, ujye umenya ngo ntago nyine wabuhawe, ariko ababuhawe barabufite kandi babwiyumvamo, kuko ari abana b'Imana. Tudusenge. Imana irashaka kuyimenya. Birababaje kuba muri mwe hari uhahagaze ariko mutaramenya. Iyo uza kumumenya burya, ntago bari kugusezerera ngo iyi ndwara ntizakira, ngo ugende uryame utegereze gupfa. Wari guhita uvuga uti hari uhahagaze muri twe ukize uburwayi. Iyo uza kumenya ko hari, ntiwago ari kugira ubwoba bw'iminsi n'ibihe. Ese undi muzagira ubwoba mugeze he ngo korona yaraje? Muzi ibisigaye inyuma ari ibikize. Ubuse korona niyo kibazo cyonyine, nta n'ibindi mwabayemo mbere ya korona byari bikomeye? Ugomba kumumenya, ukamenya ubushobozi bwe, kandi ukamenya n'ububasha bwe, ukaba ari byo wiringira. Tugiye gusenga. Mana ifite ubutware n'ubushobozi, Imana y'imbabazi ndetse y'imbaraga, turagushimye mu izina rya Yesu Kristo. Wambaye icyubahiro ndetse no gukomera, uri Uwiteka niryo zina ryawe. Urashoboye kandi urabashije. Waremye isi ndetse urema n'ijuru. Mu byaremwe byose wari uhibereye, nta na kimwe kitaremwe nawe. Uri umucyo ndetse umurika mu mwijima, n'umwijima ugahinduka umucyo. Uri uwo kwiringirwa ibihe byose, kuko nubwo warapfuye ariko warongeye urazuka. Ufite ibintu bikugira udasanzwe, kandi ufite ibituma twabona uteye ubwoba. Ufite igitinyiro ndetse n'icyubahiro, uri igihangange uteye ubwoba. Aka kanya mwami, turagushimye kubwa ijambo ryawe, ndagushimye kubwa abahungu n'abakobwa bawe, ndagushimye kubwa abatuye isi, ndagushimye kubwa abo wahamagaye, ndagushimye kubwa ijambo bagaburiye, kugira ngo ubugingo bwabo buvomererwe kandi bwaguke kandi bukomere, kugira ngo bakomere kandi bakomeze urugendo. Uherekeze impuguro, uherekeze iri jambo, uherekeze ibyo unyujijemo, uherekeze ibyo unkoresheje, kugira ngo abantu bawe barusheho kumva ndetse no guhinduka. Uherekeze iri jambo, urisukemo amavuta n'imbaraga, kugira ngo imitima ihinduke, abantu bave mu kiguri cya Satani, kandi icyubahiro cyawe gikomeze kugaragara mu batuye isi. Ukomeze urambure ukuboko kwawe kwiza mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, urambura ukuboko kwawe kwiza mu bihugu by'abaturanyi, urambura ukuboko kwawe kwiza mu bihugu by'abatuye isi, mu bazungu n'abirabura, aho abantu bawe wiremeye bari. Ubahe guhinduka no guhindukira, bareke ikibi batore icyiza, bamamaze umwami, kandi wuzure mu mitima yabo be kwicirwa n'isari mu nzira. Ndagushimye kubyumvise kandi bikoze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana rero nibahe umugisha, mbifurije amahirwe masa yo kumenya uhagaze muri twe. Hanyuma nimero zanjye za telefone ni 0785 426 686. Imana nibahe umugisha, amen.